sembro ibitekerezo yubakumwe n'ubwiyunge urubuga rw'ubwisanzure mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge igorora igorora ni ijwi rya komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge bakunzi b'ikiganiro igorora ndabasuhuje kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza Buri mwaka Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge isuzuma uko amahame y'Ubumwe n'Ubwiyunge yubahirijwe mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Raporo y'uyu mwaka igaragaza ko hari ibyagaragaye bishimwa ku buryo amahame y'Ubumwe n'Ubwiyunge yubahirijwe mu gihe cyo kwibuka, harimo kuba Abanyarwanda barakomeje kugaragaza ubufatanye kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi no gufata mu mugongo abarokotse Jenoside. Hari kandi ibyanenzwe birimo ibyaha by'ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibifitanye isano nayo ababigaragayeho bakaba barakurikiranwe kandi ubutabera bugatangwa. Muri iki kiganiro turagaruka kuri iyi raporo aho turi kumwe na Madame Floride Tuyisabe ushinzwe guhuza ibikorwa by'ubushakashatsi muri Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge, aha tugaragariza bimwe mu byavuye mu iyi raporo bishimwa n'inama Komisiyo igira Abanyarwanda kugira ngo barusheho gukurikiza amahame y'Ubumwe n'Ubwiyunge mu gihe cyo kwibuka. Turi kumwe kandi n'umuvugizi w'ubushinjacyaha bwana Nkusi Faustin, aho aza kutuganirira imiterere y'ibyaha byagaragaye mu gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 26 Jenoside yakorewe Abatutsi, nuko ubushinjacyaha bwabishyikirije inkiko nuko bwabashije gutsinda izo manza. Nimucikwe n'iki kiganiro mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye Ephrem Murindabigwi. Kwibuka haranirwa ko Jenoside itazongera ukundi. Ikaze mu kiganiro igorora cya Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge ku buryo burambuye, aho tugiye kuganira ku rugendo rw'Ubumwe n'Ubwiyunge by'umwihariko tureba uko Abanyarwanda bubahirije amahame y'Ubumwe n'Ubwiyunge mu gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 26 Jenoside yakorewe Abatutsi. Nibyo umukozi wa Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge ushinzwe guhuza ibikorwa by'ubushakashatsi Madame Floride Tuyisabe atangira atugezaho. Ni Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge ifite mu nshingano gukurikiranira hafi uko amahame y'ubwiyunge yubahirizwa haba mu nzego no mu Banyarwanda muri rusange. Ikindi ni uko ifite mu nshingano gukurikiranira hafi no gukumira icyaha cyo guhungabanya ubumwe n'ubwiyunge bw'Abanyarwanda ndetse no guteza imbere ubwiyunge bw'Abanyarwanda muri rusange. Buri mwaka rero igikorwa kikaba gikorwa cy'ikurikirana ry'uko amahame y'ubumwe n'ubwiyunge yubahirizwa mu gihe cyo kwibuka iminsi ijana, hagamijwe kureba ese mu gihe cy'iminsi ijana yo kwibuka Abanyarwanda muri rusange bafatanya bate muri ibyo gikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Ese ni ibihe bishimwa, ni ibihe bikorwa byiza bigaragaza ubumwe n'ubwiyunge bw'Abanyarwanda, hagamijwe kugaragaza ngo bibere n'urugero ahandi, hakabaho no gusuzuma ese nta byagaragaye bibangamiye ubumwe n'ubwiyunge mu gihe cyo kwibuka byamaganwe. Madame Tuyisabe akomeza n'ibyagaragajwe bikwiye gushimwa kandi bikabera abandi urugero. Umwaka mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi cyanahuriranye n'ibihe bidasanzwe mu gihe isi yose yari ihanganye n'icyorezo cya COVID-19, mu gihe hariho gahunda idasanzwe yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Hari byinshi byagaragaye, cyane cyane umuntu yashima itangazamakuru uburyo ryafashije Abanyarwanda kwibuka, uburyo bagiye basura Abanyarwanda hirya no hino abacitse ku icumu rya Jenoside bakagaragaza uko babayeho, ibyo bagiye biyubaka. Ikindi ni uko itangazamakuru ryafashije mu kumenyesha Abanyarwanda igikorwa, kubagezaho ibiganiro. Hari n'ibindi bikorwa rero Abanyarwanda bagiye bakora bigaragaza ubufatanye, bigaragaza ko muri uru rugendo twibuka twiyubaka duharanira ubumwe n'ubwiyunge bw'Abanyarwanda, hari ibikorwa Abanyarwanda bagiye bakora bigaragaza ko gufatanya ndetse no gushyigikira urwo rugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge. Ikindi ni uko ibikorwa byagiye biba hirya no hino mu gihugu, byakozwe hirya no hino mu gihugu ndetse no mu Banyarwanda baba mu mahanga, bagiye bakora ibikorwa bitandukanye rero, abatanga ubuhamya bwagufasha bwagiye bufasha, ndetse nk'urugero natanga nk'abarinzi b'igihango,
mugihe cyo kwibuka ku nshuro ya 26 bagiye bagaragara cyane batanga ubuhamya bw'ibikorwa bagiye bakora byiza bakoze mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'ibyo n'ibikorwa byiza bakoze na nyuma yaho ibikorwa byo ubona bifasha abanyarwanda gukira ibikomere bifasha biteza imbere ubumwe n'ubwiyunge byubaka imitima y'abantu hari nanone n'abandi bantu bagiye batanga ubuhamya bwabo bifasha abanyarwanda kurushaho kumva amateka kuri Jenoside yakorewe Abatutsi hari kandi nanone gishima cyane komite y'igihugu yo kurwanya Jenoside yagiye buri munsi ku wundi ikagira uko umwihariko wa buri hantu kuri uwo munsi mu gihe cya Jenoside ikiba ni igikorwa gishimwa cyane kuko byagiye bifasha abanyarwanda kurushaho gusobanukirwa amateka ya Jenoside kurushaho gusobanukirwa amateka y'aho baherereye cyangwa y'ahantu n'ahandi cyane cyane ababyiruka ni igikorwa gifasha kurushaho gusobanukirwa amateka ya Jenoside abanyarwanda bakibuka biyubaka banazi uko Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda yakozwe. Nubwo hari ibishimwa kandi byinshi, hari n'ibyabangamiye ubumwe n'ubwiyunge mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 26. Madame Floride Tuyisabe arabikomozaho kugira ngo bikomeze kwirindwa. Hari ibikorwa bibi bigayitse byagaragaye byanye n'ingengabitekerezo ya Jenoside ndetse n'ibindi byaha bifitanye isano nayo, harimo guhohotera Abatutsi bya Jenoside, no gupfobya Jenoside, amagambo asesereza, n'ibindi bikorwa by'urugomo byagiye bikorwa Abatutsi cyo mu kubangiza imitungo y'abarokotse Jenoside. Ibyo rero byagiye bigaragara nibyo kuko haracyari Abanyarwanda bafite imitekerereze igayitse, haracyari Abanyarwanda bagifite ibitekerezo bigendeye ku bishingiye ku macakubiri ndetse n'ingengabitekerezo ya Jenoside. Ibyo rero bikaba binengwa. Nanone kandi mu bindi bibangamiye ubumwe n'ubwiyunge nk'uko tubizi mu Banyarwanda, amateka y'Abanyarwanda ya Jenoside yakorewe Abatutsi yagiye itera ibikomere. Mu gihe cyo kwibuka hagiye hagaragara ihungabana, abantu bahura n'ihungabana, byose bikaba ari imbogamizi ku bumwe n'ubwiyunge, akaba arizo mpamvu nyine n'ubushakashatsi bugaragaza ingamba uko twagenda duhangana n'izo mbogamizi zibangamiye ubumwe n'ubwiyunge. Mukomeje kumva ikiganiro igoro cya Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge, aho turi kuganira ku rugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge turebera hamwe uko amahame y'ubumwe n'ubwiyunge yubahirijwe mu kwibuka ku nshuro ya 26 Jenoside yakorewe Abatutsi. Nyuma y'uko hagaragaye ibinenga bidakwiye ku iyubahirizwa ry'amahame y'ubumwe n'ubwiyunge mu gihe cyo kwibuka, abagaragaweho n'ibyaha by'ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibifitanye isano nayo bakurikiranwe n'ubushinjacyaha, nk'uko ubushinjacyaha bukuru bubitangaza ku madosiye bwakurikiranye nayo bwatsinze ku kigero kiri hejuru ya 80%. Umuvugizi w'ubushinjacyaha bwana Faustin Nkusi nibyo atusobanurira. Mu Banyarwanda barenze 11,000,000, iyo tubonyemo Abanyarwanda barenga 300 n'abandi, tuba tubona ko hari abagihari bakeya ariko bagifite ingengabitekerezo ya Jenoside. Byumvikana ko hari akazi kagikeneye gukorwa kandi kazafasha, ariko tumva ko n'iyo raporo cyangwa se na Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge akazi kigafite kandi karanakorwa neza. Abenshi barimo bakurikiranwa, ariko ugasanga harimo n'abana, harimo n'abakiri batoye urubyiruko, ukaba wakwibaza ati se bigenda bite, ngo bafite uburyo aho babyiga, babyigishwa n'ababyeyi babo n'abandi bantu batandukanye bafite amateka atari meza. Amadosiye y'ibi byaha ajyanye n'ingengabitekerezo ya Jenoside akaba yiyongera akenshi mu gihe cyo kwibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Biriya byo mu mezi ya za Mata, Gicurasi na za Kamena, wenda ntazi nk'urugero mu mwaka washize 2019-2020, mu gihe cy'amezi 9 gusa yabanje, ndavuga Nyakanga 2019 na Werurwe 2022, ushobora cyangwa kwakiriye mu dosiye 141. Mu gihe cy'amezi 3 gusa, ni ukuvuga kuva muri Mata kugeza muri Kamena. Naho nanone kuva muri Mata, ndavuga Mata kugeza muri Kamena, mu mwaka 2022 twakiriye 182. Byumvikana ko amadosiye hari ukuntu agenda mu by'ukuri yiyongera. Nguhaye nk'imibare guhera mu mwaka 2012 ukazambwa kugeza uyu munsi, ureba amadosiye agenda yiyongera, hari abagabanuka ubundi akiyongera, ariko rero muri ayo mezi nkubwiye ugasanga nibwo ibyo bikorwa bigenda bikorwa cyane. Nk'amadosiye yinjiye n'afatiye umwanzuro w'ishyaka bukuru ufashe nko mu mwaka 2012, ndaza kubivuga vuba vuba, hinjiye amadosiye 190.
2014, 2015, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018 hinjira madosiye 2016 urano kotangiye kuzamuka 2015, 2016, 2017 2050 arongera zamutso gatonje 2015, 2017 hinjira madosiye 2019 2017, 2018 hinjira madosiye 2033 noneho 2019 gabanukaho gatoya aba 2093 avuye kuri 2033 aba 2093 naho 2019, 2020 kugeza uyu munsi twatumaze kwakira amadosiye 323 byumvikana ko amadosiye hari abantu bagikora ibyaha haracyari ibisigisigi hari abantu bagifite ingengabitekerezo ya jenoside ndetse ku buryo amadosiye aracyakirwa arahari araniyongera byumvikana ko hari akazi kagihari ko kwigisha abanyarwanda wenda na kugira ngo dosiye twagiye twakira ariko iyo urebye uburyo dutsinda mu kigero kiri hagati ya 75 kugeza ku 97 muri iyo myaka yose iyo binumvikana ko abarimo n'ibimenyetso izo dutsindwa n'ikigero gitoya byumvikana ko inyinshi ibimenyetso byagaragaye mu nkiko ku buryo n'urukiko rwemeza koko abantu ibikorwa babikoze ibihano bishobora kugera ku gifungo cy'imyaka 7 cyangwa cyo maximum ariko bishobora guhera hagati y'imyaka 5. Ubushinjacyaha butangaza ko hari n'ingamba zakomeza kwigishwa abanyarwanda kugira ngo birinde ingaruka z'ingengabitekerezo ya jenoside n'ibyaha bifitanye isano nayo bibangamiye amahame y'ubumwe n'ubwiyunge. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge ifite ubutumwa igenera abanyarwanda muri rusange mu rwego rwo gukomeza gusigasira ibyagezweho bishimwa kugira ngo bibere urugero abanyarwanda, bityo amahame y'ubumwe n'ubwiyunge akomeze abere abanyarwanda inzira nziza yo kubaka igihugu. Muri rusange abanyarwanda bashimirwa uburyo bifatanya mu bikorwa bitandukanye biteza imbere ubwiyunge bw'abanyarwanda. Icyo abashishikariza ni ugukomeza kubahiriza amahame y'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda abanyarwanda bishyiriyeho, harimo kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside, kwibuka haharanirwa ko jenoside itazongera, ndetse no gushyira ubunyarwanda imbere mbere y'ikindi cyose cyabatandukanye, bagaharanira kwirinda ibikorwa bibi nk'ibyo twabonye bibangamira ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda nk'ingengabitekerezo ya jenoside n'ibindi bifitanye isano nabyo, bagaharanira gukomeza kwibuka biyubaka ndetse baharanira ko jenoside itazongera kuba ukundi, kandi bagakomeza kugaragaza ubufatanye bagenda bagaragaza mu buzima bwabo bwa buri munsi. Inshuti twakomeje kubana muri iki kiganiro, tugeze ku musozo w'icyo twari twabateguriye uyu munsi. Wumvise ko amahame y'ubumwe n'ubwiyunge akomeje kugenda yubahirizwa mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi kimara iminsi ijana buri mwaka. Hari inzego n'ibikorwa bishimwa byakozwe ngo kwibuka ku nshuro 2026 jenoside yakorewe Abatutsi bigende neza. Ibyanenzwe byarwanyijwe n'inzego zibishinzwe ku buryo hari icyizere cyo gukomeza gutera intambwe yo kurwanya ikibi duharanira icyiza. Mumfashe rero dushimire abatumirwa bacu muri iki kiganiro, hamwe namwe twabanye muri iki kiganiro kandi mbararikira kuzakurikira ikiganiro cy'ubutaha. Ufite ikibazo, icyifuzo cyangwa igitekerezo ushaka kutugezaho, wadomagara kuri wa murongo wacu tishyurwa 18 88. Wakomeza kandi gukurikira ibiganiro bya Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge ku rubuga rwacu rwa interineti ari rwo www.nurc.gov.rw. Iki kiganiro wanagikurikira kuri YouTube channel ya Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge ariyo Unity Reconciliation Rwanda. Naho ubutaha mwari kumwe nanjye Ephrem Murindabigwi wabateguriye nkabana n'abagize b'ikiganiro cy'uyu munsi. Ibihe byiza. Igorora n'umusemburo w'ibitekerezo by'ubumwe n'ubwiyunge, urubuga rw'ubwisanzure mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge. Igorora, igorora ni ijwi rya Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge.